Umva, uretse gato ndakuvugisha mu kanya gato, yari mu kiganiro, sibyo? Sawa. Umva rero, ndabasuhuje mwese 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 mwese. Ndashimira cyane cyane cyane. Mu bantu nshimira, ari uburyo mwitangamo pe, hari uburyo mwitangamo umuntu akabona ko mwitanze. Ariko utekereza umuntu uko wauploadinze videwo, umuntu akaba uwa mbere akayireba, akaba uwa mbere akayireba, akareba ibiganiro ubu tuba dukora. Umva, umuntu wese udahwema gukurikirana ibiganiro bya Tuza Official, ni ukuri pe, muraba agaciro. Ndakuramukije cyane yambi. Umva, iriya ni support muduha. Sinzi uko nshobora kugushimira, sinzi uko nshobora kukubwira pe. Uri umuntu w'agaciro, uri umuntu, sinzi ikintu nshobora kukubwira cyangwa se ngushimira. Gusa uri umuntu w'agaciro kuri twebwe, uri umuntu w'agaciro, umva, ku buzima bwacu. Umva, hari ikintu ntabura kuvuga igihe cyose: hari amachannel menshi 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 pe, menshi menshi. Wakarebye, ugafata umwanya ukajya kuri Tuza Official, ugakurikirana ibiganiro bya Naomi. Umva, uri uw'agaciro kuri twe, uri uw'agaciro kuri njye. Sinzi ukuntu dushobora gushimira, gusa Imana ijya iguha umugisha cyane cyane cyane, ijya igukubira kenshi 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 cyane cyane. Ibyo ukoze byose, imirimo yose ugiyemo, ujye uhabwa umugisha pe. Mwarakoze cyane. Umva, tugenda tubibona rwose. Mukomereze aha ngaho. Umva, na sub dusigaye tubona zigenda ziyongera. Thank you, thank you, thank you. Umva, sinzi pe, gusa umuntu wakoreye subscribe nawe ndamushimira cyane. N'utarayikora, uyu ni wo wa mwanya kugira ngo ayikore, tujye duhora duhura ku biganiro bya buri munsi twauploadinze, ajya ahita abibona, Sibyo? Urumva atari ikintu cyiza, Se rata gushima si ikintu cyiza? None se muzajye mudukorera ibyiza tureke kubashimira? Umva, iriya ni inkunga, ni inkunga iba ikomeye. Ifasha umwanya wawe ukawufata, ukareba nk'iki kiganiro gutyo umuntu aba yagishyizeho, ukakireba ukakirangiza, ugashyiraho comment, ukaba waributse gukanda subscribe. Se inkunga irenze iyo ngiyo ni iyihe, Eh? Aho uba utanteye inkunga ni hehe? Tujye tuvugisha ukuri. Ariko twagiye twiga kunyurwa. Ese ubundi nintanyurwa ku kantu kuri ibi ngibi wakoze, mba kunyurwa ku biki? Eh? Erega nifata umwanya nkanyurwa kuri ibi ngibi muba mwakoze. Iyo umuntu anyuzwe ku tuntu dukeya n'akanini nako aranyurwa. Umva, twige kunyurwa pe, twige kunyurwa, twige kunyurwa. Umva, umva, ngewe rwose nyemba nanyuzwe, nabura kubibabwira, nabura kubashimira. So muba mwakoze rero, Imana ijye ibahezagiza, ijye ibahezagiza imigisha myinshi cyane. Umva, ndasuhuza abantu bose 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 bakurikirana Tuza Official. Turabasuhuza cyane mwese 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 mwese, turabasuhuza cyane. Muraba agaciro kuri twe, muraba agaciro. Tutabasuhuje se ubundi ngubu twasuhuza abantu? Umva, sinzi ngewe, sinzi pe. Ndicara, naryama, umva, naryama rwose, umva, ndi kubatekereza. Umva, nabyuka nkakora ibiganiro, ariko nareba nkareba nkabona wapi, ntitwari tunaherukanye. So ndabakumbura, ariko hariho akabeho gateye ubwoba, imbeho imeze nabi. Sinzi wowe ahantu uri uko bimeze, ariko twebwe turi mu Rwanda imvura yaguye, imvura imeze nabi. Umva, imeze nabi rwose. Twebwe aho duherereye imvura yaguye nyinshi cyane. Wowe itaguye nta kibazo niba muba muyikeneye, ariko si ubundi wakwanga imvura? Si ubundi umuntu wakwanga imvura yaba ari umuntu nawe uyikeneye? Nta muntu wakwanga imvura kereka abaye hatarya. Wenda utarya byo ubayeho utarya, ubaye se ubundi waba utarya, kereka wenda uri robo, kereka uri robo nawe wavuga ngo nturya. Byo numva njya numva iby'amarobo, uri robo wenda aho wavuga ngo nta mvura ashaka, ariko utari robo turya kubera imvura, ibintu byose ni ukubera imvura. So ubwo rero ndumva ubaye utari robo nta cyakubuza kuba wavuga ngo ushobora kwifuza imvura. Ego, ntitwifuje ya mvura imwe igiza ikabije, ikaza igasenyagura ibintu, igahungabanya ibintu. Oya, imvura mu rugero ikagwa itagize ibintu na bimwe yangiza, iyo mvura niyo turi gushaka. Ntabwo navuga ngo hariho imbeho cyangwa imvura ngo imaze kugwa numva ifite ikibazo. Imvura ni nziza, ni nziza pe, ni nziza rwose, ni nziza cyane. N'ubu bishatse rwose yagwa. Nta n'igihe mujya mubona se njya nkorera ibiganiro mu mvura? Biba burya aba ari amahirwe, aba ari umugisha. Ni umugisha, ariko ku mvura ikabije nabwo sinibaza ko aba ari umugisha nyine, aba yaje ije guhombya igihugu. Muri cya gihugu iba yaguyemo iba yaje ije guhombya, ariko ukwihangana ni ukwihangana cyane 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 pe. Turabakunda rero, turabakunda cyane, muri inshuti zacu. Ikintu nashakaga kubaganiriza, ikintu nashaka ko tuganiraho ni iki ngiki. Topic mfite y'uno munsi ni iyi, ndashaka kugira ngo mumbwire, sibyo? Nagiye ahantu, ni inshuti yo mu rugo. Ni inshuti yo mu rugo, ariko umukobwa nawe yari inshuti yanjye ariko bitari cyane. Urumva ni inshuti zo mu rugo z'amafamiye cyane, abantu ba hafi cyane, ni inshuti zabo. Mureke rero mbanze mbabwire iki kintu cyabaye mbo. Ariko man, ari ibintu ngiye rwose, ngiye buriya mbona numva sinzi pe, nkumva sinzi ukuntu rwose biba bimeze. Hari inkuru wenda se nabonye, si inkuru, ni ibintu nari mpagaze. Mutavuga ngo hari inkuru nje kubibabwira nk'inkuru, ariko ibyo nashaka kubabwira ni ibintu nahagazeho niboneye. Ariko man, ibintu biri kubaho we, najyaga mbyumva nkabibona mu makuru, nkabibona mu videwo z'abantu, nkabibona mu mafilime, nkabibona mu ndirimbo babisohora, ariko ntabwo ngewe nari nzi neza ko ibyo bintu ko bibaho. Ati ni ibihe? Ndabizi neza mwese bafite amatsiko. Ntabwo ari inkuru ishimishije, ariko utaza kuza kubona ndi guseka wenda se ukumva ngo ni inkuru ishimishije. No, ni inkuru idashimishije habe na gato. Reka rero nzagire gutya, nzagende njye gusura abo bashuti, abo bantu nyine b'inshuti zo mu rugo, ubwo urumva nanjye ni abashuti banjye, iyo famille, ndagenda njye kubasura. Ariko ayo makuru nari nyazi yuko ukuntu byagenze, ni inkuru isekeje inababaje. Ukuntu byagenze, nasanze abantu nyirabukwe, si ubwo ngubwo babivuga ngo kira. Urabona wenda urugero, wenda nka umukobwa, mbuze uko mbivuga, sigaye Ikinyarwanda kirananiye. Umva rata mbabwire, ndabahize ubusobanuro buri wese arabyumva. Wenda se urugero, umukobwa akagenda akajya gushaka, umugabo ashatseho akabyarana na mama we. Gusa ubwo ni nyirabukwe, nyina mama we, mama yabyaranye n'umugabo we. Ni mama yabyaranye n'umugabo we, Ugira ngo mwese ibyo byo noneho murabyumvise, ni uko nari nabisobanuye gutyo. Mumbabarire mubwize ukuri. Naragiye rero, ndagenda mbahugereyeyo, ndasuhuza, ariko amakuru nari nyafite. Ndangije ndasuhuza, ati ntimwiriwe, ntiyego. Ndasuhuza, nterura umwana umwe, nterura wa kabiri, nabibonye ko basa, ariko amakuru nyazi, bya bindi by'Abanyarwanda byo kwijijisha, mba ndijijishije. Ndangije ndavuga ngo yewe ngo mwana we, ngo mbega ngo abana basa, ngo bano bana barasa. Umugore yaranyishe, yavuze ye ngo barasa, ngo barasa nyine ne, ngo barasa ngo cyane, ngo none se ngo barasa cyane kuko ngo nabase ngo ni bamwe, nyine, ngo barasa, ngo bagomba gusa, ngo none se ngo iyo ngo se ngo ari umwe, ngo ni gute batazi what? Ngo base ngo ni bamwe. Umugore urumva arabivuga, n'umukobwa we nawe araho arabivuga, nta kibazo. Si ko ngubwo mumbabarire rwose, mubwize ukuri, njye byantengeye ubwoba pe. Numvise njye ngize ubwoba, numva ndi guhindagana ibishyitsi mu maguru, numva ngize ubwoba. Ai, ngo barasa, barasa nyine, ngo ku mpamvu basa ngo nuko basa ari bamwe. Ibaze ni ukuri, ibaze kujya gusenyera umwana wawe, ukemera ukaryamana n'umukwe wawe, Mukaryamana, noneho mukaryamana, ukaba fier yuko ukanabivuga. Umva, ibyo bintu sinzi ukuntu nabibabwira, sinzi ukuntu nabibabwira. Njye byanteye ubwoba, najyaga mbyumva nkabyumva. Ese ntawe ibyo bintu murabizi? Ese hari umuntu waba ubizi ibyo bintu koko bibaho? Mumbabarire rwose mubwire, ibyo bintu njye byanteye ubwoba. Nubwo ubu ndabyumva nkumva umushyitsi, nkumva ndi guhindagana umushyitsi, uburyo ki umudamu, uburyo ki abyumva, uburyo ki ngo barasa, ngo base ngo ni bamwe. Nyine birazwi yuko babyaranye. Umukobwa bari kumwe aha ngaho, umukobwa nyine yarumiwe, yarabyakiriye, yakiriye ko mama we, ubwo nyine tubyumve ko yamutwaye umugabo, Urumva nyine umukobwa nawe wenda mu kubyakira yaravuze ati, wenda yaravuze ati: "Se mama wenda se nanabyanze bashobora gukomeza bakabana." Gusa umukobwa yarakomeje abana n'umugabo we, ariko numvise ngize agahinda, numva birambabaje. Ndavuga ati: Isi ya none ndabona sinzana iri kugana." Wumva nyine ni ibintu bigenda bibaho. Ni ibintu sinzi ahantu iri kugana. Njyewe rwose hari n'undi mukobwa, gusa ku mubyeyi sinzi ko ashaka kubikora umwana we, ariko hari umugabo noneho njyewe niyiziye gutya, umukobwa we twariganye, ariko ni binashoboka umukobwa we n'umushuti wanjye, ntibinashoboka nzamuganiriza we. Yigeze ambwira ko afite iyo story, ko azayinganirizaho. Nzamusaba aze ayituganirizeho natwe twese, ayinganirize n'abantu bose nabo babyumve, bamugire inama, kuko ubu ngubu ni ibintu byatangiye kumugiraho ingaruka. Yabyaranye na papa we pe. Ibyo byo ni inkuru mpagazeho nayo mpamo. Umukobwa yakundanaga na se, niba ngo yakundanaga na se, ubyumve ngo yakundanaga na se, bakundana. Umva, cyakora cyo umwana w'umukobwa yari kuzatuma abantu bose wenda se yari kuzatuma abantu banga ababyeyi babo. Ukibaza ngo se wenda se nka mama wanjye, cyangwa se papa wanjye, cyangwa se nk'abantu bandeberera mu muryango, cyangwa se wenda nk'umuntu unkurikirana, ntabwo nkunda nko uyu mukobwa barazaga aje kumureba, aje kumureba ku ishuri, bagahoberana nk'iminota 30, bagahoberana tukagira ngo ni urukundo rw'umwana wenda se na se. Bikatubabaza ukuntu nyine twayibonaga, ntabwo ari ukutubabaza kundi, tukabigiramo agashyari bamwe, tukumva kubera iki ngewe ntakundwa kuriya? Ukabona nyine ibintu utamenya, akamuha n'amafaranga, amadisi, amafaranga tukanayaryaho pe. Ubwo nyine urumva yo umubyeyi yamaraga kugenda, ubwo nyine yamaraga kugenda, nawe nyine ngira ngo nawe urabyumva ko twasigaraga turimo kuyabyinira, ariko tutazi ko umwana na se ko buryamana, cyangwa se ko igihe kizageraho akamutera inda. So ndumva ni ibintu bitoroshye, ni ibintu bibabaje, ni ibintu biba biteye agahinda. Bagerageze ku bantu bose babikora pe. Sinzi rwose, sinzi, ibyo ngibyo ni ibintu rwose byagacitse. Noneho nko mu Rwanda mba numva tuba turi kwica umuco wacu, nkumva sinzi pe. Ese buriya nta kintu gishobora gukorwa bagashyiraho nk'igihano ku buryo nk'umuntu wabikoze ashobora kuba afite igihano runaka ashobora gufungirwaho? Mutubabare rwose mutubwire. Mutubabare mutubwire. Mutubabare mutubwire. Ni ibintu rwose utamenya nyine ukuntu bimeze. So ni ibintu bibaho. Byarambabaje pe, byarambabaje. Umwana w'umukobwa arifuza ko tuzaganira n'iki, nzamuzana abahe iyo sitora, ubwo buhamya. We azi byinshi kundusha. Atubwire n'uko byagenze n'uko byatangiye. Hari ibyo nziho, ariko ndumva ntashaka kumuvugira sitori ye yose neza. Urumva azaza abitwibwirire. Murumva tumva bitababaje? Murumva isi iri kugenda igana hehe? Ibindi byo nibyo ngenda numva nari nshaka kubabwira. Ngewe ibintu ngiye mpagazeho, ibintu mpagazeho. Muri kubyumva, muri kumva ukuntu isi ukuntu iri kugenda ijya ahantu umuntu atumva, cyangwa se ahantu iri kujya harindimuka, harindimuka. Iyo nkuru cyangwa se ibyo bintu numvaga ntashaka kubyihererana, numvaga ntashaka kubyihererana. So mbega nyine ndabakunda cyane cyane cyane. Ni ibyo ngibyo nashaka tuganiraho, ndabakunda cyane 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 cyane. Umva, muraba agaciro kuri twe, muraba agaciro kuri twebwe. Sinzi rwose, nkongera nkibutsa umuntu wese utarakanda subscribe kugira ngo uyu nguyu niwe wa mwanya kugira ngo aze ayikande pe, kuko ni iby'agaciro kuri buzima bwacu. Muba muduteye inkunga buri ikomeye, udashima agato na kanisi nzazahera agashima. Turabakunda cyane, muraba agaciro kuri twebwe. Tuzabonana ubutaha, sibyo? Sibyo?